Hallelujah. Yaravuze ngo murinzi wemenyesha igihe. Haleluya. Ibitero twaririmbye wumvishe ko nabyo ari ibitero bivuga nyine ko Yesu azagaruka kandi ko ibyaremwe byose bitegereje kuza kwe. Imana ishimwe. Korari Hosiana iraririmba yuzuye ubuntu bw'Imana. Haleluya. Bararirimba buzuye umwuka wera. Baravuga ngo mbe mwami ni ryari. Mbe mwami ni ryari ko twagutegereje mu kabwibwi warangiza ntuze, ko twagutegereje mu mugoroba wa joro ariko ntago waje. Haleluya. Bararirimba ngo mbe mwami ni ryari igihe uzagarukira, ko ibimenyetso biriho bigaragara. Mbe mwami ni ryari. Haleluya. Iyi ndirimba cyangwa aya magambo yagakwiye guhora mu mutima w'umukristo. Haleluya. Ndavuga umukristo, ntago mvuze umuntu wese, ndavuga umukristo, umukristo. Haleluya. Umukristo ni umuntu ufitanye igihango na Kristo. Amen. Haleluya. Umukristo ni umuntu wamaze gusezera Satani n'ubwami bwe, yarangiza akavuga ngo ngiye guceza umwami umwe. Uyu niwe mukristo. Iyi ndirimbo, aya magambo n'ibindi nk'ibyo ngibyo nibyo mena uyu nguyu yakabaye mu gitondo ava ngo mbe mwami ni ryari. Haleluya. Haleluya. Mfite ijambo ry'Imana, Imana yanshyize ku mutima. Amen. Rivuga ngo ibimenyetso by'ibihe bya nyuma. Amen. Ibimenyetso by'ibihe bya nyuma. Haleluya. Bene Data, nshuti z'umusaraba, ntago ubwami bw'Imana ngo buzaza ku mugaragaro. Imana ishimwe. Hari ibimenyetso bitugaragariza yuko tugeze ku ndunduro y'isi. Amen. Haleluya. Dufite amaso areba, dufite amatwi yumva, dufite ubwenge butuma dusoma ibitabo, tugasoma ibinyamakuru bitandukanye, tugakurikirana amakuru yo ku mpera z'isi tutavuye mu mwanya turimo. Buri wese uri maso w'umukristo yabona ko turi mu bihe bya nyuma. Niba umuntu ashobora kwimariya n'igiti, akimariya n'igiti akagenda akacyambika impeta. Amen. Haleluya. Umuntu ufite ubwenge ntago ari umuntu udafite ubwenge. Akaba ngo mu mahitamo yanjye njyewe ngiye kwimariya n'igiti. Abandi nabo umugore akavuga ati njyewe iby'Imana yavuze ngo umugore ngo ngomba kubana n'umugabo, njyewe ntago nabana n'umugore, n'umugabo ndi umugore, ngiye kwibanira n'umugore mugenzi wanjye. Niyo mahitamo yanjye, ni uburenganzira bwanjye, niwe nshaka. Bigakomerwa amashyi. Amen. Bakabisinya, bakabyemeza, bakavuga ngo birashoboka ko iryo sezerano ryabaho, ariko binyuranye n'iki ijambo ry'Imana ryavuze. Ibimenyetso by'ibihe. Amen. Haleluya. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo Yesu ubwo abigishwa yaganiraga n'abigishwa be ari kubabwira ibyo bimenyetso, ababwira ko umwana w'umuntu azagaruka akiri kumwe nabo mu bitabo bya Matayo yagiye abivuga mu bice bya nyuma, yarabwiye ngo nimubone ibyo. Haleluya. Nimubone ibyo ngo muzubure amaso yanyu murebe mu ijuru, ngo kuko kuramukwa kwanyu kuzaba kwegereje. Haleluya. Aravuga nk'uko umugore wenda kuramukwa ajya abona ibise akamenya ko igihe cye cyo kubyara kigeze, arababwira ngo namwe nimubone ibyo bizira byose, nimubone ibyo bibuzanyijwe byose, nimubone ibyo ijambo ry'Imana ryavuze ko ari ibizira, nimubona bitangiye gukomerwa amashyi, nimubona batangiye abapasiteri gusezeranya abagore n'abagore bagasezeranya abagabo n'abagabo, arababwira ngo muzararame murebe mu ijuru. Torero ry'Imana turi mu bihe byo kurarama tukareba mu ijuru, tuvuga ngo mwami uzaza ryari.
Hallelujah. Tugiye kuganira gato rero ibimenyetso. Iri jambo ntago ari jambo maranye gihe, hari icyo muvuga butumwa agira ibyigisha akabibika mu gihe runaka. Imana imuhaye umwanya, Imana ikamangura avuga iki, mwuka mwe turavuga iki. Ntago iki cyigisho ari cyigisho nari narahawe, ni ijambo ryanjeho nijoro. Amen. Hallelujah. Imana ishimwe. Hallelujah. Hallelujah. Nabwiye umwana ngo mpereze agenda, arambwira ngo Imana ngo iri kuvugana nawe. Amen. Ngo ariko murahirwa mwebwe mwumva ijwi ry'Imana ngo Imana ikabavugisha. Hallelujah. Imana ishimwe. Ndashima Imana ko ikivugana natwe. Amen. Kandi ikavugana natwe iby'umumaro mu bwoko bwayo. Iyo tuzanye ijambo nk'iri, ntabwo tuba tuje kuvanga umunezero wanyu ngo mureke kwishima. Oya. Amen. Ntabwo tuba tuje kubuza abajeni mariye kwenjo yinga hani muntu zabo. Ntabwo tuba tubujije abarimo kugraduatinga umunezero wabo. Ntabwo tuba tubujije abari kugera ku byiza runaka ngo tumere nk'ababavanje. Oya. Tuba tuje kongera kwibukiranya. Haleluya. Tuba tuje kongera gukangurana, kubera yuko bimwe mu bintu Satani adashaka ko bivugwa muri iyi minsi n'ubutumwa bwiza buhindura abantu. N'ubutumwa bwiza buvuga kugaruka kwa Yesu. Amen. Ubu butumwa Satani ntashaka ko itorero n'abantu b'Imana babivuga cyangwa babyumva. Rero Pawulo yandikiye Timoteyo mu gice cya kabiri n'icya mbere, aya magambo yose ni nk'aho yagiye yamubwira ibintu bimeze nk'aho bisa. Kubera iki yamubwiye ibintu bimeze nk'aho bisa? Haleluya. Kandi iri jambo ngo Pawulo aribwira Timoteyo, haleluya, uru rwandiko yari arimo ameze nk'urimo gusezera, ngo igihe cye cyendaga kugera cyo kuvanwa muri uyu mubiri, amubwira amagambo akomeye rero y'ibihe biri imbere. Uyu munsi natwe turimo turayabwiriza. Bene data, turi mu minsi ya nyuma. Bene data, turi mu bihe bigoye. Bene data, imperuka. Haleluya. Wavuga ngo imperuka ko nakijijwe, bavuga ngo irabaye. N'uyu munsi bakaba bakiyivuga, ubwo ngubwo ntabwo ari iterabwoba rya Bible n'abayanditse n'abayivuguruye n'abagize gute. Ntabwo ari iterabwoba nk'uko mama Cedric ejo yabitubwiye. Yesu azaza. Haleluya. Kandi kuba wabyumva, ntabwo kuba wabyumva cyangwa utabyumva ntibizamubuza kuza. Haleluya. Ntabwo azagusaba uruhushya ngo nze ngo cyangwa sinze. Data namubwira ngo igihe kirageze. Haleluya. Yesu azaza. Amen. Rero katwivugane ku bimenyetso umwuka yambwiye nanditse, ni byinshi nicaye nahariya nakomezaga kumva ibindi, ariko nibyo nanditse sindi bubivuge byose. Amen. Ndavuga ibigendanye n'igihe mfite. Amina. Haleluya. Ndavuga ibigendanye n'umwanya mfite, kuko ikibazo si amagambo menshi, ahubwo ijambo rimwe ku munyabwenge riba rihagije. Niyo watahana gusa ngo Yesu azagaruka, niyo watahana gusa ngo turi mu bihe bya nyuma tube maso, nubwo watahana gusa ngo ibimenyetso byaragaragaye, si ngombwa ngo aya magambo yose mba navuze ngo yashyire ku nkingi z'umutima. Birashaka ko wafatamo rimwe, ariko rikakugirira umumaro. Ikimenyetso cya mbere kigaragaza ko turi mu bihe bya nyuma, nimvuga ikimenyetso ntago nagiye hanze y'itorero. Amen. Ndavuga mu itorero ry'Imana, mu bantu b'Imana. Amen. Kuba Kristo, ibimenyetso bigaragaza ko turi mu minsi ya nyuma. Amen. Ikimenyetso cya mbere kitwereka ko twasohoreweho n'ibihe bya nyuma ni uko abantu batakaje inyota, inzara n'inyota by'agakiza. Abantu batakaje inzara n'inyota y'iby'agakiza. Abantu batakaje inzara n'inyota y'iby'Imana. Amina. Haleluya. Rero n'umuntu usanzwe, ngira ngo mu buzima busanzwe, umuntu atakaje kutagira inzara akabaho nta nzara agira, ukwezi kugashira nta nzara agira, ukwezi kugashira yumva nta nyota afite, sinzi uko uwo muntu yaba yamara n'iminsi akibasha guhumeka. Amen. Haleluya.
rero ibyaka gakiza nabyo kugira ngo tubibemo kandi tubibemo nkuko umugaragu w'Imana yabisenze mu isengesho igihe Eliya yari munsi y'igiti cy'umurotemu yahawe agacuma k'amazi ahabwa n'umutsima amen nuko yari afite inyota yari afite n'inzara amen mu buryo bw'umwuka rero umukristo nyawe haleluya ahora n'inzara n'inyota y'iby'Imana Imana ishimwe kandi nta rwego na rumwe umukristo ashobora kugeraho ngo atakaze iyi nzara ndavuga umukristo uhagaze neza ariko kuko turi mu bihe bya nyuma haleluya abantu barimo gutakaza inzara y'iby'Imana iby'Imana ntago bakibikumbura iby'Imana ntago bakibinyoterwa iby'Imana ntago bakibishakisha haleluya buri muntu wese ahugiye mu bye turi mu bihe bya nyuma haleluya ntago kuba revera kuba poso bimara inyota y'iby'Imana iyi nyota umukristo wigira igice arayigira umukristo maze imyaka 20 mu itorero akayigira haleluya abamaze kugera ahandi tuvuga ngo bageze ku musaraba iyi nyota barayihorana haleluya ariko kuko turi mu bihe bya nyuma iyi nyota yararangiye kandi ijambo ry'Imana muri Matayo 5 umurongo wa 7 nibaza umurongo wa 7 wa 6 haraba ngo ahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka amen haleluya rero ikintu kitwereka ko turi mu bihe bya nyuma nuko abantu bagenda batakaza inzara n'inyota y'iby'Imana umuntu aragera kuri level runaka ku cyiciro runaka amen agahita yumva birarangiye akamera nk'atagikeneye Imana ariko narababwiye igihe kimwe ndababwira ngo nta rwego na rumwe wageraho nta mavuta namwe wagira yatuma udakenera Imana bamwe bafite abahanuzi babasengera bo barimo gukorera amafaranga abandi bafite ababamenyera iby'iminsi n'ibihe bo ntago ibyo gusenga bibareba ariko mwene data niba utazi ko Satani arimo yica ubugingo bwawe niba wicara ukumva iby'Imana byose ntacyo bikubwiye ijambo ry'Imana rigatamba ukumva ntacyo bikubwiye abaririmbyi bakaririmba ukumva ntacyo bikubwiye abahanuzi bagahanura ukumva ntacyo bikubwiye mwene data nshuti y'umusaraba mera nk'ukanguka gatoya Satani arimo aragucukurira urwobo buhoro buhoro agutsindagiriramo haleluya rero nta buhangange runaka bwatuma mama Eliva ahagarara hano ngo ntiwumve amen haleluya nta buhangange na bumwe bwatuma wacagarara hano ntiwumve nta buhangange na bumwe bwatuma umushumba ahagarara imbere yawe ukumva ntacyo ari kuvuga amen uyu mwuka waturutse kuri Satani ariko ni ibimenyetso by'ibihe bya nyuma byadusohoreyeho amen abakristo batubanjirije ibyitegererezo amen iyi nyota barayihoranaga Dawidi umwami w'Abisirayeli ukomeye yigeze kuvuga muri Zaburi ijambo ryiza araba nk'uko imparakazi yahagizwa mu butayu no gushaka amazi yo kunywa ngo ni ku mutima wanje wahagizwa no kugushaka mwami ngo ndetse ugufite inyota haleluya rero gutakaza inzara n'inyota y'iby'Imana ni kimwe mu bimenyetso biri mu itorero ry'Imana bigaragaza ko turi mu bihe bya nyuma Imana ishimwe haleluya kera niyo umuntu yavuga ngo dusome Zaburi ya Yesaya amen ngo ni Zaburi yande abaho ibaho ariko kera iyo umuntu avuga ngo muri Zaburi ya Yesaya haravuga ngo abantu bose buzuraga umwuka wera amen
suko atibeshe yibeshe nibyo ariko ari mu mwuka amen ashobora kujijwa icyanditswe nyine hari umuntu ajya mu mwuka akaba yavuga ati dusome zaburi ya Zekariya kandi nta zaburi ya Zekariya ihari amen ariko kuko abantu bahoranaga inyota amen haleluya bimwe bimenyetso bigaragaza ko abantu batakaje inyota rero nuko abantu batagikunda guterana amen abantu ntago bagikunda guterana pe guterana byabaye by'abadafite ico ngo nibyo abadafite ico bakora uri yahora mu rusengero buriya ntacyo afite akora njyewe se nzajya nsenga ku cyumweru kandi nabwo asenga ikise gusenga ku cyumweru nukuza amasaha abiri yose abari muri telefone akitwa ngo yasenze ni amasengesho y'amadini ariko umukristo utegereje Yesu ahorana inzara n'inyota y'ijambo ry'Imana ndakwifuriza kugira iyi nyota itazakama haleluya ndakwifuriza kugira iyi nyota itazakama kuzageza kukuka kawe kanyuma ndetse kuzageza na Yesu agarutse gutwara itorero iyi nyota ndayikwifurije uyihorane mwene data nibwo Yesu azasanga witeguye ariko inyota nishira haleluya ibyo umwuka nibyo kugaruka kwa Yesu uzasigara ubyumva nk'amakuru ariko ntago ari amakuru Yesu azaza ni reality icya kabiri kigaragaza ko turi mu bihe bya nyuma ibimenyetso by'ibihe bya nyuma navuze mu itorero mu bakristo Imana ishimwe abantu b'Imana batakaje gutinya Imana amen iki ni ikimenyetso kitwereka ko turi mu bihe bya nyuma hari ijambo tutaribwirirwe dusoma uze kurisoma nugera mu rugo riri mu gitabo cy'umubwiriza igice cya kane umurongo wa 17 ariko n'umubwiriza gatanu naho bakomeza batubwira titre iravuga ngo nsome titre gusa haleluya reka nsome titre gusa kugira ngo iby'Imana bikwiriye kwitonderwa niyo titre iby'Imana bikwiriye kwitonderwa amen kuri ingingo simvuga amagambo menshi ndavuga amagambo make Imana ntigira mukuru wayo Imana ntigira murumuna wayo Imana ntigira papa wayo Imana ntigira nyirasenge Imana ntigira mubyara wayo haleluya haleluya Imana ntigira ntiyabyawe haleluya ngwigira amaranga mutima burya amaranga mutima y'umubyayi n'umwana biri normal amaranga mutima y'umuvandimwe kuwundi niko biremwe ariko Imana ntiyabyawe haleluya ntigira papa wayo ntigira mama wayo ntigira mubyara wayo ntigira abakuru bayo n'abarumuna bayo n'Imana ikwiye kubahwa hereza Imana icyubahiro haleluya njyewe ntacyo ndicyo umwana w'umuntu ntacyo aricyo igihe cyose waba umaranye nayo igihe uzatakaza kuyitinya bizahinduka ibindi Imana yishe Mose ikamwica ntibabone naho yamuhambye ikamubwira ngo zamuka ujye hejuru ikamubwira dore Kanani ngahari ikamutsindaho Imana yashinze urwara Herode mu bigaragara nta n'icyo yarakoze gihambaye gusa ngo baravuze ngo noneho si wuvuze ngo yarafashe ijambo ngo avuga amagambo meza abantu barayashima baravuga ngo noneho si Herode uvuze ngo wagira ngo ni marayika w'Imana ngo muri ako kanya ngo Herode ahitagwe inyo Imana ikwiye kubahwa Imana ikwiye gutinywa
ibihe turimo twarayitinyutse cyane turavugira kudututa ibyo twishakiye ibyo twavugira mu ngo zacu n'ahandi turabizana tugakorera komedi kudututi ariko imana yacu ikwiye kubahwa n'abakomeye n'aboroheje imana yacu ikwiye kubahwa n'abize n'abatarize imana yacu ikwiye kubahwa n'abantu bose abakomeye n'aboroheje ngo kuko wahanuye ngo bigasohora ngo ubwo bitumye ngo utinyuka uhagarare hano uvuge ngo ngiye ngo nakwinjiza mu masezerano wakwinjiza mu masezerano w'umuntu imana niyo yinjiza umuntu mu masezerano ariko kuko barenze limite haleluya ngo kuko bahanura ngo kuko babemera baravugira ubusa ku gatuti aha nahera havugirwa ibyera haleluya haleluya aha nahera havugirwa ibyera umubwiriza aravuga ngo imana ikwiriye kugira ute kubahwa aravuga ngo nujya imbere y'imana uramenye wirinde kugira ngo ntukagirire amashyushyu yo kuvugira imbere y'imana ngo kuko imana ari imana ifite imbaraga ngo kandi ari umuriro ukongora ngo kubw'ibyo ngo amagambo yawe ajye aba make haleluya haleluya ariko umuntu abaririmbyi bararimba bakivugira ibyo bishatse imana idutabare ntago ari mwe mvuze nuko mba mpindukiye gutyo gusa nyine abavuga butumwa tukivugira ibyo dushatse haleluya hari igihe wavuga ijambo imbere y'imana rikagukoraho ubuzima bwawe bwose rimwe gusa kuko imana yabonye ko utagifite kuyitinya ibi bihe turimo rero abantu batinyutse imana abantu bavuga ibyo bashatse bakora ibyo bashatse haleluya ntaho byabaye kirazira kikazi hari kirazira mu nzu ku mana hari kirazira ariko noneho ku mana noneho bikubye ibyo ngibyo umwana w'umuntu ninde umwana w'umuntu ni iki wabumbura akanwa imbere y'umwami ndavuga umwami usanzwe wajya imbere y'umwami ukavuga ibidafite umumaro amen wajya imbere y'umuntu ukomeye ukavuga ibyo ushatse kubera iki si imbere y'imana twavugira ibyo dushatse tumenye yuko kuvugira imbere y'imana ni ibintu byo kwitondera amen dusaba imana kongera kuyitinya amen haleluya abantu barasambana bakaza bakabwiriza abantu baranywa amayoga bagasinda bakagaruka bagasirimba barajya mu mabuwate donwi barangiza bakaza bagasirimba bagatera za haleluya imana icyo ishaka si za haleluya zanjye icyo imana ishaka si uko mpanura imana irashaka ko nyitinya kuko ari imana ikwiriye gutinywa haleluya imana ishimwe ndagusabira kongera gutinya imana haleluya dawidi ngo yabaza abantu umutima uramukubita amen uracyagira umutima ugukubita iyo wakoze ibyaha amen cyangwa n'ibisanzwe n'abandi barabikora umwuka w'imana ejo yarambwiye ngo abantu batuye mu mudugudu w'akamenyero haleluya haleluya batura mu mudugudu w'akamenyero batura mu kagari ka n'abandi barabikora ariko ibyo bizagukoraho imana yacu ntimenyerwa imana yacu ntireba abandi menya ibyawe utinye imana uyubahe uyubahishe ibindi ubireke icyanyuma haleluya ariko Pawulo abwira Timoteyo aramubwira ngo mu minsi ya nyuma hazaza ibihe birushya amen haleluya ibihe birushya rero tubirimo ntabwo nagiye kuvuga biriya bimenyetso yamubwiye navuze ibimenyetso umwuka w'imana yamishuburiye abantu batakaje gutinya imana imana bayigize nka mubyara wabo ariko ntigira mubyara wayo ntigira muramu wayo ntigira muramukazi wayo imana ni imana itagendera ku marangamutima y'ibintu ibyo ari byo byose nugera imbere y'imana amagambo yawe ajya aba make nuvugira imbere y'imana amagambo yawe ajya aba make nukora ibyangwa n'amaso y'uwiteka ntukabisigirize ngo
ngo bigire byera kuko Imana yacu ni Imana yera kandi ikiranuka. Ntago bizirirwa kuko byakozwe na Mama Elive, ntago bihinduka ibitagatifu kuko byakozwe n'umushumba, ntago bihinduka ibitagatifu kuko byakozwe n'umaze 40, ntago bihinduka ibitagatifu. Icyaha cyose imbere y'Imana ni icyaha, kandi umunyakibi ahava akagera tutitaye ku izina rye, tutitaye kuri titre, tutitaye ku myaka yabatirijwemo. Ikizira cyose ni ikizira mu maso y'Imana. Ndakwifuriza kongera kugira umutima utinya Imana, uwo mutima uhorane. Haleluya. Uwo mutima uhorane, nuyoba, nutandukira, nuvuga ibidakwiriye, uvuge ngo Mana mbabarira. Mbabarira, uri Imana ikomeye, uri Imana ikomeye. Umenye ko Imana itagira amarangamutima. Imbere y'Imana rero birakwiye ko duhindira umushyitsi imbere y'Imana. Akanyuma. Amen. Haleluya. Reka mvuge akangaka gatoya ntari buvugeho amagambo menshi. Amasaha yarangiye. Abantu, ibimenyetso bya nyuma bigaragara mu itorero nuko abantu baburiye Imana igihe. Abantu kansubiremo, rumva haravuze ngo abantu baburiye Imana igihe. Amen. Kuri iri jambo ndavugaho ijambo rivuga ngo kuburira Imana igihe ntago ari igihombo cy'Imana. Amen. Ahubwo ni igihombo cyanjye, ni igihombo cyawe. Amen. Ubundi buri mukristo wese afite ibanga rye n'Imana. Hari aho bahurira ukaba ngo ahahana iyo mpageze Imana mba numva turi kumwe. Haleluya. Saa cyenda wishyiriyeho ubwo wabonye ko ari wo mwanya wahaye Imana. Amen. Ya masengesho ya kabiri mu cyumweru wishyiriyeho ni uwo mwanya wahaye Imana. Amen. Ariko umwuka w'Imana arambwira ngo Imana yabuze abantu aho yajyaga ibasurira ikahabasanga. Ubugende wisuzume n'umutima wawe umenye aho wajyaga uba, ukumva ubwiza bw'Imana bukuriho, ukumva ubusabane bwawe n'Imana buruzuye, urebe ngo hahantu ndacyahari. Amen. Hari abakora imirimo ya sosiyare akaba ariho bumva Imana, bakumva nyine bahagaze neza mu mwanya Imana ibashakamo. Amen. Iyo mirimo uracyayikora. Amen. Haleluya. Ya masengesho wajya guririra abapfakazi ukabaririra aho Imana ikahakurebera, burya buri muntu wese afite ibanga rye, ntibazakubeshe. Amen. Umukristo wese afite ibanga rye n'Imana. Hari abasenga ku manywa, abandi bagasenga nijoro, hari abiyiriza ubusa, hari abahimbaza. Guhimbaza ni ibya twese, ariko hari igihe biba ari umwihariko wawe, ari hahandi Imana igusurira ikavugana nawe. Abantu benshi rero aho Imana yajyaga ibasanga, umwuka w'Imana yari yambwiye ngo yarahababuze. Genda wisuzume urebe ahantu wajya guhurira n'Imana, aho wajyaga uhagarara Imana ikanezerwa, urebe ko ugihari. Turi mu bihe bya nyuma, ndagusabira kuba maso, kandi ndagusabira nanjye nisabira kuba maso. Kuko tutazi igihe Yesu azazira, ndagusabira azasange witeguye. Itabaza ryawe rikomeze ryake. Haleluya. Umwambaro wawe ukomeze ube umwambaro wera, kugira ngo Kristo ubwo azaza atazasanga wambaye ubushwambagara, ahubwo azasange wambaye imirimo myiza. Imana y'amahoro iduhana umugisha. Turagushimye Imana yacu, dusohoje ijambo ryawe nk'uko wari dutumye. Ijambo ryawe riratubwira, Pawulo ubwo yabwiraga Timoteyo aramubwira ngo ukore mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye. Turaciye bugufi rero kuko twebwe turi abagaragu b'imburamumaro, ntacyo turi cyo, ntago ari twe tuza kwemeza imitima y'ubwoko bwawe, ahubwo tubereyeho kwibukiranya, tubereyeho Mwami w'abami gufatana amaboko kugira ngo uru rugendo dukomeze turugendemo nk'uko ushaka. Turabizi kuzagaruka ariko ntituzi igihe. Turasaba ngo uduhe guhora twiteguye, uduhe kwezwa, uduhe kubonera, uduhe kukwegera kugira ngo duhishurirwe iby'iminsi n'ibihe dusohoyemo. Nsabiye itorero, nsabiye Rehoboti n'andi matorero yose, nsabiye abakumenye bo ku mpera z'isi, abiri ijambo rizageraho bose. Mwami wanjye, abatakaje kugutinya
ndabasabira ngo bazongere bitoze kugutinya kukuri imana yo gutinywa mwami imana bakuburiye igihe ndasenze kugira ngo buri wese kubwo imihate y'isi kubwo agahuge ka satani aba nabo ndabasengeye kugira ngo buri wese uzumvira ijambo mwami imana yacu rizongere rimukure mu bitotsi byo mu mwuka yongere abe umugenzi ukangutse kandi ukomeje urugendo itorero rimanurira imbaraga z'ibihe bya nyuma kuko tutarwana n'abambaye imibiri n'amaraso ngo ahubwo turwana n'imbaraga zitagaragara ariko waduhaye isezerano kuzagenda utwongerera imbaraga twongerera imbaraga kandi icyo dusaba kuruta ikindi ni uko ubwo Kristo uzaza cyangwa tugasinzira nidusinzira tuzasinzirana ibyiringiro byo kuzazuka kandi nabwo Kristo nugaruka uzasange twiteguye icyo nsaba uyu mwandu wawe ni iherezo ryiza ry'abakiranutsi nsenze nizeye ni mu izina rya Yesu Kristo amen.